Imana yanyigishije ukuri kwahesha umuntu ubugingo, nanjye niko kuri nigisha abantu. Kiri nubwo ndi pasiteri, mvugisha ukuri nk'uko kuri, kuko natumwe n'Imana, ntatumwe n'umwana w'umuntu. Nivugire hoteli kuko wacu twarayubatse, dufite DoveHotel ngo yatwaye miliyari ebyiri. Nawe munyumvire, watekereza abakene bari mu itoro batagereho bakinga umutwe, uhita wibaza ngo ari kubundi turuba ku bwami bw'Imana cyangwa turuba ku bwami bwacu? Nabugingo n'ubu niko biri, ntibyagutangaza ko president agomba kugenda muri Vewiti igura muri miliyoni 80, nta na miliyoni yasohotse ngo ijye gufasha umukene n'umushonje, ngo ijye kubakira umukene uciriritse wifitiye akantu k'akabanza hano mu cyaro 500,000 bimwubakiye inzu agakingamo umutwe, kuko ni amabati makeya, ni amatafari makeya, ukayitunganya akabona aho akinga umutwe. Ni ukuri 500,000 byubatse inzu y'umukene. Muri Vewiti ya 80,000,000 irimo inzu zingahe z'abakene? Kandi niba agenda muri Vewiti, nanjye ngenda muri Corolla, nanjye ndayifite Corolla yanjye ngendamo, ku Toyota 10 murayizi zimwe za kera ndayifite yanjye ngendamo. Icyo nzi cyo aho agera ndahagera, sinyagirwa nk'uko nawe atanyagirwa, twese buri wese agenda yitwaye mu modoka ye. Hanyuma igisigaye ni protokole n'ubwibone, nibyo bidutandukanya. Noneho umuntu akanibona mu bitari ibye, ntabwo mbuje abantu kugura amave wita bafite amafaranga yabo rwose bagende bazigure, birakwiye, nta n'icyo bitwaye. Ariko noneho tekereza kugura vewiti mu mafaranga yagafashijwe abakene, mu mafaranga yakazamuye umushonje. Mu yandi magambo ni uko mugenda hejuru. Niko tubayeho mu matorero atandukanye, nuko tubayeho. Uzasanga ba representant abanyira amatorero bayashinze bazarushanwa kubaka insengero z'ibitabashwa, barushanwe kugura imodoka zihenze, ntabwo bazigera barushanwa mu gufasha abakene, kwita ku bababaye. Mu itoro rya mbere ngo nta mushonje wababagamo. Ariko nyamara reka mbabwire, hazagira unyerukira iwacu muri ADEPR ajye ku rusengero rwa Nyarugenge. Nibyo koko, n'urusengero rw'abakire, areba urusengero ruhuza ukuntu rungana, ruratangaje. Umva, ni stade, ni urusengero runini koko, kandi koko rw'igitangaza, rwatwaye amamiliyari. Nyamara icyagutangaza, hashobora kuba hari abantu basengera Nyarugenge baburara. Ntabwo mbizi, sinahayoboye, ntabwo mbizi, ariko n'abasengera Nyarugenge bazakurikirana iki cyigisho, nabo bazabanze bibaze ngo ariko mu rusengero rusari rutya nta bakristo dufite baburara? Nababwiye ngo ni pasiteri, nanjye ni kenshi nabikoze, ariko kandi kenshi nkaza gusanga ko birimo kwibeshya. Nta munsi n'umwe nashobora kurangiza iteraniro ntibwiye abantu yuko icyacuma ari itegeko ry'Imana ntakuka, narangiza nkibagirwa ko cy'ubwacyo kidaheje umuntu ubugingo. Ariko mu materaniro yose n'icyigisho cy'abacyigishijwe cyose, tuzasoza mu matangazo tubwira abantu yuko icyacumi n'amatura ari ngombwa, tubabwira ngo nibabizane. By'ukuri ntabwo ndimo kubirwanya, ahubwo iyaba iryo jambo risubirwamo buri munsi, ryari ijambo ritanga ubugingo. Yesu ashimwe, bene data, Imana ishimwe ko twongeye kubona akandi kanya ko kuganira ku ijambo ry'Imana. Reka rero n'ubundi tubanze dusenga Imana mbere yuko twinjira muri iki cyigisho cy'uyu munsi. Uwiteka Mana nkuru, Mana y'ubuntu, Mana y'urukundo, kandi Mana y'imbabazi, mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje. Tugushimye ko wongera kuduha uyu mwanya wo kugira ngo tugezeho abantu bawe ijambo ryawe. Ijambo ryawe ryarindi riremereye, ryarindi ry'ukuri, ryarindi rirema bundi bushya. Ndabizi neza ko uryakire rimuhindura agahinduka icyaremwe gishya, cyane cyane ko no kwizera kuzanwa no kumva. Ni byiza ko dukomeza kuvuga kugira ngo abantu babashe kwizera kandi babashe kuzabona ubugingo. Rero hagarara natwe utwambika imbaraga, yaba ari ngiye kugitambutsa iki cyigisho, yaba ari bene data bitanze kugira ngo iki cyigisho kizabashe kugera kuri benshi. Ndakwinginze kugira ngo uhagarare natwe, ndetse rwose uturinde kirogwa yose ya Satani, mu izina rya Yesu Kristo mbisabye, nize ko bikoze nk'Imana, mu izina rya Yesu, amen. Reka rero tuganire ku ijambo ry'Imana. Ngira ngo si ubwa mbere tuganire, ariko n'ubundi birakwiye ko mbanza kongera kwibwira abakurikiranye ikiganiro. Ushobora kuba ari ko wowe ukikurikiranye bwo bwa mbere, ushobora kuba ari bwo bwa mbere winjiye muri iki cyigisho, ushobora no kuba ari nabwo bwa mbere umbonye. Nge rero nkwibwira, wenda ndakwibwira muri make, ntabwo ndi buvuge muri byinshi cyane, kuko
singe ngamije kukwigisha ikingenzi si ukumenya ngewe ahubwo ikingenzi ni ukumenya Yesu ukamenya n'icyagweje ubugingo cyakora no kumenya uwo mugiye kugendana ni byiza kuko abantu bagenaya neza baziranye ikindi kumenya uwo mugiye kugendana bigufasha kumva neza no gusobanukirwa ukuri kw'ibyo agiye kukubwira cyane cyane ko abigisha babaye benshi bamwe ntitumenya naho bahamagarwa n'uburyo bahamagarwa ariko nta nubwo ari twe bireba kumenya ko bahamagarwa kuko sitwe tubahamagara ntushobora kumenya niba baratumwe cyangwa bataratumwe kuko sitwe tubatuma ariko buri ntumwa yose imenya irimenya ikamenya no wayitumye niyo mpamvu y'umuntu akwibwiye ushobora kwemera ko yatumwe cyangwa ko atatumwe ntabwo rero ndi bitindeho cyane ariko ndabivugaho gatoya amazina ni Pasteur Minani Frodoire byukuri ndi pasteur mu itorero rya abapantekote ADEPR nasengiye muri 2016 nibwo nabaye pasteri ariko mu nzira ndende kuko nabaye pasteri ari nzira z'Imana gusa kugira ngo ahari nawe tuzaganira uzafashwe no kuganira n'umushumba suko ntari nsanzwe mvugira Imana nari narayivugiye ndetse narazengurutse igihugu n'ugare mfite ubutumwa Imana yamaye nigishije henshi atandukanye nigisha mu masoko nigisha mu tubari ari Imana yantumye ibyo ushobora kuza kubikurikirana mu buhamya n'ubutumwa no kuri YouTube channel iyi ngiyi urimo gukurikiranaho nubundi birahari ubishatse wabibona ukabona ubuhamya burambuye uburyo Imana yampamagaye ikamfata ku ngufu ikantuma ku ngufu bikabanza kunanira ariko bikaza kurangira koko ubutumwa mbuvuze byukuri rero igihe cyarageze ihitamo noneho ko ntanga ubutumwa kandi nkabutanga nk'umushumba nkigisha nk'umushumba ni mu rwego mu gihe gito cyane yanzamuye imvana muvuga ubutumwa bushake ingira mwarimu ndetse mu gihe kitarenze umwaka mwensengerwa kuba pasteri ubundi pasteri ndi umushumba narasengewe reka rero byukuri nasengewe kugira ngo nkubwize ukuri kwa guhesha ubugingo Imana yanyigishije ukuri kwa hesha umuntu ubugingo nanjye niko kuri nigisha abantu aka kanya ndagira ngo twigige ku ijambo cyangwa tuganire ku ijambo rikomeye cyane ijambo bita kwera imbuto byukuri bene data abantu benshi bakunze kuba bari mu nsengero ndetse insengero zifite abantu benshi muri ibihugu byacu byo ivuga butumwa ryarakataje ryafashe indi ntera insengero ni nyinshi cyane abajya mu nsengero ni benshi cyane yewe wavuga ndetse ko hari abantu hafi ya bose arabakirizitu ariko igitangaje ni kimwe nuko nta mbuto birababaje kubona tugira abantu buzuye insengero ariko nta mbuto ugasanga kuko bazifite ni bake cyane uhita wibaza ngo ariko ubundi bigishwa iki biga iki ariko nanjye bikanyobera mere nka wawe ni ngura bambariza ibyo biga nanjye ntabwo nzi ibyo biga numva ngo bariga ariko ibyo biga byaranyobeye ibyo biga kubera iki muri munsi ngo munsengero barabwiriza ariko se babwiriza iki ariko hari impamvu nyamukuru icyambere nababwiye ko nkunda kuvugisha ukuri nubwo ndi pasteri ntabwo njya ndeba ku madini ikiri nubwo ndi pasteri mvugisha ukuri nkuko kuri kuko natumwe n'Imana ntatumwe n'umwana w'umuntu ntabwo mvuga amabwiriza y'idini ntabwo natumwe n'idini natumwe n'Imana ubwayo ni muri urwo rwego ntatinya kubwiza abantu ukuri icyambere gituma abantu birirwa mu nsengero bari mu nsengero ari nyinshi kandi barangiza ntibera imbuto nuko bahishwa ukuri nyako nuko bahishwa icyatuma bera imbuto ahubwo bakabwirwa ibijyanye n'inyungu za bene amaza za banyiramadini n'abaziyoboye reka mbabwize ukuri nababwiye ngo ni pasteri nanjye ni kenshi nabikoze ariko kandi na kenshi nkaza gusanga ko birimo kwibeshya nta munsi n'umwe nashobora kurangiza iteraniro ntibwiye abantu yuko icyacuma ari itegeko ry'Imana ntakuka nyanarangiza nkibagirwa ko cy'ubwacyo kidaheje umuntu ubugingo ariko mu materaniro yose n'icyigisho cy'abakigishijwe cyose tuzasoza mu matangazo tubwira abantu yuko icyacumi n'amatura ari ngombwa tubabwira ngo nibabizane by'ukuri ntabwo ndimo kubirwanya ahubwo iyo abiryo jambo risubirwamo buri munsi ryari ijambo ritanga ubugingo byatuma benshi bamenya icyabahesha ubugingo nyamara ijambo risubirwamo buri munsi mu materaniro ni ijambo rigamije inyungu za bamwe ni nayo mpamvu iyo ugenzuye neza usangamo business kurenza ubutumwa bwiza mwihangane mo ndavuga ukuri nyako ntaguciye ku ruhande mu matorero hafi ya yose business ni iri imbere kurenza ubutumwa bwiza uzasanga bari mu nyungu ndetse usanga barimo bubaka ubwami bwabo kurenza ubwami bwa Kristo
icya mbere tutanga icya 10 n'amaturo bishyitse ndetse bakajya mu kurushanwa ndetse bajya gutanga amagarade bagahera ku batanze byinshi umuntu utanga byinshi nubwo abatera imbuto abakomeye mu itorero umuntu utanga icya 10 n'amaturo bishyitse nta umuvugaho biransetsa reka mbabwira akantu gato kigeze kuntangaza nigeze kumanura umwana ku ruhimbi yagiye kuririmba yambaye ipantaro ishwanyaguye imbere bita deshire w'umujene urumva umuntu ugiye kuririmba ku ruhimbi ni umuvuga butumwa arazamukanye n'abandi muri korali yambaye mwene ya pantaro ishwanyaguye imbere deshire noneho ndamumanura naramubonye mubona yanageze birantangaza mbwira ushindwa makorari ngo namubwire amubwiye arasuzugura ndahaguruka nka pasteur ndazenguruka nco muryango nyuma ndamwe ngo nasohoka nsange hanze arasohoka nsanga hanze amaze kunsanga hanze ndamwe ngo cyambaye ni giki arambwe ngo ni ipantaro iyi ni ipantaro y'umuvuga butumweza ku ruhimbi ngombwa ariko ngo nditu ni ipantaro ndamwe noro ntabwo usubira muri korali ngo ndabuzwa n'iki ngo ndasubiramo kikarabaye noneho ndaseka ndavuga ndero rero abadiakoni numva narasohotse bahise bankurikira ubundi izo nshingano z'abadiakoni bahise bamenya impamvu nsohotse bari hafi yanjye ndamubwira nti ntacyo abadiakoni bakwiteho kuvuga ngo abadiakoni bamwiteho nabonaga asa n'uwacagakiye umutwe umuntu utiye wabwira pasiteri kubwira ngo ntabwo uri buririmba ngo ndaririmba mbwira abadiakoni bamwiteho kuko nashakaga yuko nashaka kuzana amahane bamuterura cyangwa bamukingirana cyangwa bamwirukana ku rusengero kuko abadiakoni barabyemerewe buriya nibo basekirite tugira ku rusengero ibyo rwose ntabwo ari igitangaza uzanye amahane ku rusengero abadiakoni no guterura baguterura ariko burya ni inshingano zabo rwose ntukeka ko wafurunga iteraniro noneho rero ikintu cyantangaje ari kimwe maze kubona agasuzuguro kangana gutyo naramubwiye ngo nta nubwo uzasubira muri korali utabanje gusaba inama nyobozi imbabazi kuko wasebeje iteraniro ubwo rero ikintu cyakurikiyeho ni iki ikintu yagiye kubabwira byabyaye intambara ku mudugudu kubera iki ngo se uwo mwana ni umunyamafaranga icyo cyonyine ise koko ngo yagiraga amafaranga agira imashini ibibazo agira ibiki byabyaye intambara no muri korali kugeza ubwo bampaye imitasiyo bamvana kuri uwo mudugudu kubera ko navanye umwana ku ruhimbi w'umukire namwe ni munyumvira iteraniro ry'uyu munsi ni munyumvira amatorero y'uyu munsi ndimo ndabivuga ndi umupantekote kandi ngira ngo amatorero menshi yemera ko ngo muri pantekote ngo uko biri ngo ADEPR ngo uko biri munyumvira ibintu byambayeho byarangiye bampaye imitasiyo twe ntabwo tuyifata nk'igihano kubera ko n'ubundi wabakoresheje kujya gukora umurimo ariko ko babireba ko bakirisitu bishima kusa n'uhawe igihano kuko ngo baba bagukize icyo cyonyine nicyo twapfuye namwe munyumvira ibintu bitangaje ese uwo mwana yazera gute imbuto reka twisomeje ijambo ry'Imana kuko numva ariryo nshaka ko rituyobora kari akanyuzemo gasa n'ubuhamya ariko kagutangaze uko amatora uyu munsi akora ubwo ni ukuvuga ngo guhagarika umwana w'umukire byagomba kugabanya icya 10 n'amaturo bitangwa ku rusengero kubera iki wa mukire yarakaye koko ise yararakaye ngo namusoreye umwana niho intambara zavuye ubwo yagabanije gutanga icya 10 itorero rirahomba business ahomba munyumvire namwe icyo twita icya 10 n'amaturo mu nsengero biteye isoni n'ikimwaro by'ukuri ndagira ngo mbabwire bene data iri juru tujyamo risa naho ryabaye amagambo abitwa ko batuyoboye inzira ijya mu ijuru nabo basa naho batayimenye cyangwa baradeviye bayobotse inzira y'isi niyo mpamvu dushishikajwe no kubaka ibitabashwa by'insengero tubana n'abantu mu rusengero batagira naho gukinga umusaya dukishishikajwe no kubaka amashuri y'ibitabashwa n'amahoteli nivugire hoteli kuko wacu twarayubatse dufite DoveHotel ngo yatwaye miliyari ebyiri nawe munyumvire watekereza abakene bari mu itoro batageraho bakinga umutwe uhita wibaza ngo ariko ubundi turuba ku bwami bw'Imana cyangwa turuba ku bwami bwacu nabugingo n'ubu niko biri ntibyagutangaza ko president agomba kugenda muri Vewiti igura muri miliyoni 80 nta na miliyoni yasohotse ngo ijye gufasha umukene n'umujonje ngo ijye kubakira umukene uciriritse wifitiye akantu k'akabanza hano mu cyaro ibihumbi 500 bimwubakiye inzu agakingamo umutwe kuko ni amabati makeya ni amatafari makeya ukayitunganya akabona aho akinga umutwe ni ukuri ibihumbi 500 byubatse inzu y'umukene muri Vewiti ya miliyoni 80 irimo inzu zingahe z'abakene kandi niba agenda muri Vewiti nanjye ngenda muri Corolla nanjye ndayifite Corolla yanjye ngendamo ku Toyota gikumi murayizi zimwe za kera ndayifite yanjye ngendamo icyo nzi cyo aho agera ndahagera sinyagirwa nkuko nawe atanyagirwa twese buri wese agenda yitwaye mu modoka ye hanyuma igisigaye ni protocole n'ubwibone nibyo bidutandukanya
noneho umuntu akanibona mu bitaribye ntabwo mbuje abantu kugura amave wita bafite amafaranga yabo rwose bagende bazigure birakwiye nta n'icyo bitwaye ariko none utekereza kugura ve wita mu mafaranga yagafashijwe jabakene mu mafaranga yakazamuye umushonje mu yandi magambo nuko mugenda hejuru niko tubayeho mu matorero atandukanye nuko tubayeho uzasanga ba representa abanyira amatorero bayashinze bazarushanwa kubaka insengero z'ibitabashwa barushanwe kugura imodoka zihenze ntabwo bazigera barushanwa mu gufasha abakene kwita kwa babaye mwitoro rya mbere ngo nta mushonje wabagamo ariko nyamara reka mbabwire hazagira unyerukira iwacu muri ADEPR ajye ku rusengero rwa Nyarugenge nibyo koko n'urusengero rw'abakirare b'urusengero ruhuza ikintu rungana ruratangaje umva ni stade n'urusengero runini koko kandi koko rw'igitangaza rwatwaye amamiliyari nyamara cyagutangaza hashobora kuba hari abantu basengera Nyarugenge baburara ntabwo mbizi sinahayoboye ntabwo nahayowe ntabwo mbizi ariko n'abasengera Nyarugenge bazakurikirana iki cyigisho nabo bazabanze bibaze ngo ariko mu rusengero rusari rucya nta bakristo dufite baburara nta bakristo dufite bambaye ubusa icyo bazabanze bakibaze kandi basanga bahari baburara bagasanga hari abambaye ubusa ibyo bakoze byose ari zero kubera iki ruya rusengero mu bintu Imana izabaza abantu binjiye bwa bibwo mu ijuru ntabwo iby'insengero birimo ntabwo mbabuje kuzubaka kuko ni inzu y'Imana ntabwo ari umuntu ku giti cye unayirata mukayisiga abandi bakayigumyuma bayisengeramo ni inzu yo gusengerwamo ntacyo bitwaye icyo wakwirata cyo cyose nushaka kuvuga ngo representa urabisiga abandi bakabisigaramo ntabwo ari yawe nta nuzigera yitiye ibyo ntacyo bitwaye ni inzu y'Imana ariko inzu y'Imana ya mbere n'uyu mubiri ni nako biritubwira iravuga ngo uyu mubiri rwo rusengero rw'Imana ese uyu mubiri urubakitse ese uyu mubiri ntushonje ese uyu mubiri nturwaye ntiwabuze uburyo na miti ure kujya kwa muganga ese iyi uyu mubiri uyu rusengero rw'Imana rwitaweho ndavuga uyu mubiri uwanjye witaweho uw'umukene turi kumwe ko nawe rusengero rw'Imana rwitaweho insengero turimo turaziyoberwa kugira ngo tuziteho tuzi protocole tuzirimbishe tukajya kubakisha tukajya muri za zindi zubatse n'amatafari izo zubatse n'amatafari n'amabuye ntacyo zivuze haba na gato insengero zifite icyo zivuze ni izi ngizi n'umubiri w'umukristo n'uwo mubiri n'uwo wa mbere.